umunsi umwe hari umuntu umwe Imana yabwiye ngo yihane, yari mu masengesho hanyuma aranga, yari yakoze icyaha gikomeye, nta cyaha, icyaha ni icyaha ariko we cyari gikomeye no mu buzima busanzwe bwo hanze. Hanyuma Imana ngo ihane ngo amahirwe, ntiyihana. Ntabwo umuhanuzi wamubwiraga ntiyarazi icyaha yakoze, cyokora umwuka yaramusobanuriye ngo niyihane. Hanyuma arangije arinangira, ahubwo arakomeza arasenga, ndetse n'ayarangije amasengesho aragenda ahahira abanyamasengesho, arabazanira ibintu bari bufungure barangije gusenga. Hanyuma ariko ntiyihannye, arabagaburira bararya barahaga ariko ntiyihana. Hanyuma cya gihe kigeze kubera ko atihannye, baramufata ubuyobozi buramufata buramufunga, ajya muri gereza kubera ko yarakoze icyaha, ntiyemera n'icyaha, no mu buyobozi ntiyemeye icyaha, no mbere y'Imana ntiyacyemeye. Mu by'ukuri yari yaza kwihana, ndahamya neza ko Imana yari gushaka kubigenza cyangwa se akanababarirwa, ariko kubera yuko utihana n'ukuri ni ikintu kibi. Kutumvira umwuka w'Imana ni ikintu kibi. Philadelphia Imana iratsinda. Yesu nashimwe, Yesu wacu ahabwa icyubahiro. Ni Gatera Jose ugarutse imbere yanyu n'imbere y'Uwiteka. Ndashimira Imana y'amahoro, Imana ishobora byose. Ndayishimira kubw'urukundo dukunda, ndayishimira kubw'uburinzi yaturinze, yabanye natwe igihe kingana gitya, yabaye mu ruhande rwacu. Imana yarakoze, Imana yagize neza, Imana turayishima data, yabaye mu ruhande rwacu. Reka rero dutangire dushima Imana kandi twiyereka Imana. Mana data, tugiye kumva ijambo ryawe, kandi ijambo ryawe ni inkota y'amujyi abiri. Reka rigere ko warigeneye. Reka Mana iri jambo risoze ikirizanye mu izina rya Yesu. Turaritse mwuka wera, turaritse imbaraga z'Imana, turaritse gukora kw'Imana, turaritse ubutatu butagatifu. Mwuka w'Imana azabane natwe kandi atugirire neza. Urakoze Yesu, kuri kumwe natwe mu izina rya Yesu, amen. Aleluya. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo kumvira biruta ibitambo. Kumvira biruta ibitambo. Kumvira biruta ibitambo. Kumvira biruta ibitambo. Imana ihabwa icyubahiro. Kumvira Imana biruta amasengesho y'iminsi 40. Kumvira Imana biruta amasengesho y'iminsi 7. Kumvira Imana biruta amasengesho y'iminsi 21. Kumvira Imana biruta amasengesho y'iminsi 3. Kumvira Imana biruta amasengesho wasenga y'igihe kirekire. Kumvira Imana biruta amaturo watanga. Kumvira Imana biruta icya-10. Kumvira Imana biruta ibintu byose. Kumvira biruta imirimo yindi wakwibwira kuri gukora, kuko kumvira nibyo biri hejuru n'ibyo byose mvuze. Gusenga iminsi 3, gusenga iminsi 4, iminsi 21, iminsi 7, iminsi ya yindi yose tujya dusenga, nubwo ari byiza ndetse cyane, ariko kumvira nibyo byiza cyane. Nubwo ari byiza ariko kumvira nibyo byiza cyane. Kumvira rero biruta amaturo, biruta ibitambo, biruta ibya-10, biruta. Kumvira ni intwaro ikomeye. Kumvira Imana itugirire neza. Kumvira biruta imirimo yose waba ukora mu nzu y'Imana, wibwira ko ari myiza, wibwira ko bihagije, wibwira ko Imana ni byiza iyo uyikora ari kunumvira. Kuko twabonye hari abantu benshi bagiye bagira imirimo ariko batagira kumvira. Rero nje kukubwira ngo ugire kumvira Imana kuruta ibindi byose wakora. Ugire kumvira Imana kuruta ibindi byose wakora. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana, turasanga mu gitabo cya mbere cya Samweli, ibice byaho ni 16. Turasoma ku murongo waho wa mbere. Turi kumwe n'umukozi w'Imana Mugisha Manase, tuguhaye ikaze. Murakoze. Samweli atoranya Dawidi ngo abe umwami. Samweli atoranya Dawidi ngo abe umwami. Umurongo wa mbere. Bukeye Uwiteka abaza Sawuli ati. Bukeye Uwiteka abaza Sawuli ati.
uzageza he kuririra Sawuli uzageza he kuririra Sawuli kandi nanze ko aba umwami wa Isirayeli kandi nanze ko aba umwami w'Abisirayeli uzuza ihembe ryawe uzuza ihembe ryawe amavuta ngutume kuri Yesayi w'i Betelehemu kuko niboneye umwami mu bahungu be kuko jyewe Uwiteka niboneye umwami mu bahungu be. Samweli arabaza ati nagenda nte ko Sawuli nabyumva azanyica nagenda nte ko Sawuli nabyumva azanyica Uwiteka aramusubiza ati jyana inyana y'ishashi nugerayo uvuge uti nzanywe no gutambira Uwiteka igitambo maze uhamagare Yesayi aze ku gitambo nanjye nzakwereka uko uzagenza uzansukira amavuta uwo nzakubwira nuko Samweli akora uko Uwiteka yavuze ajya i Betelehemu agezeyo abatware b'umudugudu baza bamusanganira bahinda umushyitsi baramubaza bati mbese uzanywe n'amahoro Mana tugiriye neza. Amen. Ahangaha ni igihe Sawuli ubone ngo Sawuli yari umwami w'Abisirayeli hanyuma Abisirayeli bari baribwira Imana bati turashaka umuyobozi ntabwo dushaka kubaho tutagira utuyobora duha umuyobozi ngo baramwisabira ngo bamare kumusaba Imana itugirire neza ngo hanyuma Imana yavuga ngo nimureke nzamubaha ariko kuba barayoborwaga n'abacamanza Uwiteka abonaga ntacyo bitwaye hanyuma barisabira mujye mureka Imana itugenere twebwe tujye dusenga gusa Imana niyigena nitugenera ngo barisabira bavuga turashaka umwami nibwo rero ngo yabwiye Samweli ngo nagende yimike Sawuli ngo baramwimika umwami ariko Imana iramubwira ngo Sawuli nkugeze umwami w'Abisirayeli itangira kumuha gahunda z'akazi tangira kumuha amategeko y'akazi iramubwira ngo uzanyicira Abameleki ngo n'umwami wabo ngo n'abana n'impinja ngo uzabice ntuzagira umuntu usiga wo mu Bameleki hanyuma rero ngo Sawuli ntabwo yabikoze yaragiye aratoranya agira ibyo asiga abagore beza arabasiga abagabo bakira abajene arabasiga inka z'inyamibwa arazisiga ngo yaratoranije agira ibyo asiga Imana itugirire neza. Sawuli arasigaza agira ibyo asiga ntiyumvira Imana kugeza igihe ngo yari yavuze ngo bizajya kumurikirwa Uwiteka bizajya mu nzu y'Imana tuzabijyana mu rusengero tuzabijyana mu nzu y'Imana hanyuma rero ngo byari nk'umuborogo kuko Samweli yaraje avuga ngo Sawuli ibyo ni ibiki bitamatama iyo muborogo ni y'iki numva ngo aramubwira ngo ni ibintu byasigaye twasize tuzatanga mu nzu y'Imana tuzamurikira Imana kandi Imana siko yari yamubwiye ngo ntazagira ikintu asiga mu Bameleki kumvira rero biruta ibitambo biruta amaturo kumvira Imana biruta ibintu byose wabikora gukora ni byiza gukorera Imana ni byiza kugira imirimo y'Imana ni byiza ariko iyo hatarimo kariya kantu ka password kumvira ni urufunguzo rufungura ibyawe. Sawuli ntiyumviye yahuye n'ibibazo kubera ko atumviye Imana kandi ngo yari yabisize ngo bizajyanwe mu nzu y'Imana bizatangwa mu bitambo ariko siko Imana yari yavuze. Uyu munsi dufite abantu batumvira Imana ikamubwira yarangiza ati nyamuneka tibanze ureke Mana urabibona
banzureke abana bajye muri vakanse, banzureke mbanze mbona akazi, banzureke nimara kubaka nibwo nzajya muri korari, nimbona fiance tugakora ubukwe icyo gihe nzatangira gukorera. Ugashyiraho impamvu. Wakabaye wumvira Imana ikikubwiye. Haguruka unkorere, reka mbanze mbona akazi, hanyuma mbone transport, hanyuma mbone umusanzu wa korari. Oya, Imana iguhamagaye ibizi ko nta kazi ufite. Imana iguhamagaye ibizi ko utarashaka. Imana iguhamagaye ibizi ko utarabona fiance. None washaka gushyiraho impamvu ngo reka mbanze mbone fiance, reka mbanze mbone umwana, reka mbanze njye muri korari, reka mbanze nsame, nimara gutwita nzajya muri korari. Ntabwo ari uko Imana yarayivuze. Rero ujye wumvira. Kumvira biruta amasengesho menshi wasenga, biruta ubuvumo wararamo, biruta imirimo wakora yindi. Kumvira Imana nicyo cya mbere, ibindi bikaza nyuma. Kumvira biruta ibitambo. Sawuli ngo ntiyumvira Imana kugeza ku rwego Imana ibabara. Ibwira Samweli ngo uzageza he kuririra Sawuli, uzageza he kumutakira? Genda ugende unyimikire i Betelehemu, ushakireyo niboneye undi mwami, ujye mu rugo rwa Yesayi unyimikireyo uwo uzakwereka umusukiraho amavuta. Nabonye umuntu ufite umutima nishimira, nabonye umuntu nishimira. Imana itugire neza. Nabonye umuntu nishimira. Mwene data, kumvira Imana. Tangira witoze, tangira wikomeze mu kumvira Imana. Tangira witoze. Ese nta kintu Imana yakubwiye muri uyu mwaka gukora ukaba utaragikora? Nta jwi wiyumviye, nta jwi wumvise ari kubwira ngo haguruka ukora iki? Nta jwi wumvise ukavuga ngo reka mbanze ngiremya, reka mbanze nkora iki? Tangira witekerezeho, tangira wumvira Imana, tangira wigenzure. Niba umwami Sawuli yarabayeho, yarakoze ibintu by'ubutwari, ariko kubera ko atumviye Imana, nyamara n'ibyari byasigaye byari byo kujyana mu nzu y'Imana, byari byo kumurikira Imana, ariko siko Imana yari yavuze. Tugomba gukora ibyo Imana yavuze, tugomba gukora ibyo Imana ishaka, tugomba gukora ibyo Imana ishaka dukora. Mwene data, mu Kristo mukundwa, ni wowe mbwira ugejeje. Uribwira ngo nimara kugira ntya, nimara kubaka inzu ntakiri mu bukode nzakoranya. Nyamara ijwi uri gusanga ryari ribizi ko ugikodesha. Ijwi ry'Imana rikongorera ryari kureba gukuri. Ntabwo umwuka w'Imana yitiranya. Imana niwe yatumyeho. Kumvira Imana rero ni byiza. Nagira ngo wisubireho iziba impuguro. Kumvira biruta ibitambo. Ni ukuri kose wumvira Imana ni intwari ikomeye cyane. Ndagira ngo wumvire Imana, ndagira ngo uyikomezeho, ndagira ngo ushake Imana ariko uyumvira. Kumvira birakiza, kumvira birafasha. Kumvira Imana ni intwaro ikomeye. Kumvira Imana ni intwari ikomeye, kumvira Imana ni intwari ikomeye. Umunsi umwe hari umuntu umwe Imana yabwiye ngo yihane, yari mu masengesho, hanyuma aranga. Yari yakoze icyaha gikomeye, nta cyaha, icyaha ni icyaha, ariko we cyari gikomeye no mu buzima busanzwe bwo hanze. Hanyuma Imana ngo ihane ngo amahirwe, ntiyihana. Ntabwo umuhanuzi wamubwiraga ntiyarazi icyaha yakoze, cyokora umwuka yaramusobanuriye ngo niyihane. Hanyuma arangije arinangira, ahubwo arakomeza arasenga, ndetse n'ayarangije amasengesho aragenda ahahira abanyamasengesho, arabazanira ibintu bari bufungure barangije gusenga. Hanyuma ariko ntiyihannye, arabagaburira bararya barahaga, ariko ntiyihana. Hanyuma cya gihe kigeze, kubera ko atihana ari gushaka kubigenza cyangwa se akanababarirwa, ariko kubera yuko utihana, nukuri ni ikintu kibi. Kutumvira umwuka w'Imana, kutumvira umwuka w'Imana ni ikintu kibi, ni ikintu kibabaza, ni ikintu kibabaza, ni ikintu kibabaza, ni ikintu kibi. Rero nawe ujye wumvira Imana, wumvira abakuyobora, wumvira abashumba bawe n'umuyobozi w'umudugudu. Bayo wumvira Imana n'umuyobozi w'umudugudu uramwumvira, bavuga umuganda ukabyuka, ntabwo uryama, ntabwo ari umwanya ubonye wo kujya muri ekuteri, wo gufata amafilime ngo urebe. Ujya mu muganda, urubaha kuboha n'abayobozi bakuyobora.
yo wumvira Imana, wumvira n'abayobozi mu mudugudu ntubikinani, umuganda urawukora, ibishingura byishyura, irondora ryishyura, ibintu byose ugenda wubaha na gahunda za leta. Yo wumvira Imana na leta urayumvira. Mwene data, itoze kumvira. Kumvira biruta ibitambo, kumvira biruta ibitambo. Iki gihe rero cya Sawuli ngo ntabwo yumviye, arangije Imana igira ite iramuhana, imukura ku bwami, arakomeza arayobora, mbese ayobora igihe kitari gito, ariko Imana itakimubara. Hari undi mwana yamaze gutreninga, amaze gutegura uzamusimbura. Urupfu rwe ntabwo ndi buruvugaho, ariko yapfuye n'urupfu rubi, yapfuye yiyahuye, yariyishe, yaratsinzwe ku rugamba, yaratsinzwe kubera ko Imana itakiri kumwe nawe, yaje kwicwa. Ntambara zose uzarwana Imana mutari kumwe zakunesha. Muzi ntabwo hagurukiye utakiri kumwe n'Imana azakuroga upfe. Mpamvu udapfa wakuroga nuko Imana ikikuriho, nuko mukiri kumwe nayo, nuko igiguhagazeho. Ariko nuyirekura ukanga kuyumvira ikakurekura, ntimuroza azakuroga, uzaburya bukwice, uzabusimbuka bukwice, bazabukuhera buzabugutongere bukwice. Ibitakubahukaga bizakubahuka. Reka rero twitoze kumvira Imana. Nitutumvira Imana izatureka. Nitureka ibyatwubahaga bizatwubahuka, ibyadutinyaga, ibyo twagiraga kirazira tuzabyinjiramo. Mereka twitoze kumvira Imana. Kumvira biruta ibitambo, biruta amasengesho menshi wasenga, biruta ibintu byose wakora imbere y'Imana bigakora neza. Ariko bitumvira Imana nta kintu wageraho. Mwifurije kumvira Imana muri uyu mwaka tutaraburangiza, uwo kwizerwa, uwo kumvira Umwuka Wera. Rero ndagira ngo aho wasubiye inyuma hari ibyo twumviye, hari ijwi ryagiye rikongorera guhera mu kwezi kwa mbere tugeze mu kwa 12, hari ukuntu Imana agiye ibana nawe, yagusuye mu bahanuzi, mu bashumba, hari ibyo wagambiye gukora, hari imihigo wahize ntuyihigure. Banza wumvira Imana, hanyuma Imana ikwiyereke. Kumvira biruta ibitambo, biruta imirimo yindi wakora. Jya wumvira Imana, undi mbye ngo jya wumvira Imana, jya ubana n'abayo. Urumva ngo ntusibe na rimwe kuyikorera. Jya wumvira Imana, bizatuma Imana igumana nawe, bizatuma ijwi ry'Imana riguma kuri wowe, bizatuma ubwiza bw'Imana bukugumaho, bizatuma uba wumva buri gihe cyose ufite umunezero w'Imana. Kubera iki? Kubera ko wumviye Imana. Itoze kumvira Imana, itoze kubana nayo, itoze kuyikorera. Imana ntizagusiga, Imana ntizaguhana, Imana ntizakurekura, Imana ntizakwirengagiza, izabana nawe. Itoze kumvira Imana. Imana ishimwe. Ntuzabe nka Sawuli. Sawuli yari mu byangombwa by'umubiri, mu gihagararo yari yujuje igihagararo cyiza, ariko muri we ntabwo yumviye Imana. Bituma Imana imurekura. Imurekuye byatumye atsindwa urugamba, yaje kwicwa. Niwe wiyishe urugamba, abonye ingabo zizeshejwe, zitsinzwe, zishwe, nawe arisogota ariyica, bituma yiyahura. Iyo Imana itakiri kumwe nawe bituma ukora imirimo mibi, bituma uteshuka, uvuga amagambo mabi, uva mu mwanya mwiza, ibitakubahwaga bikakubahuka, bakubahaga bakakurekura, ibintu byose bigapfapfana. Rero tangira witoze kumvira Imana, dusoze umwaka wumvira Imana. Aho utayumviye uce bugufi, irakicaye ku ntebe y'imbabazi. Urakoze Mwami Yesu, iri ni ijambo ryawe. Uhe ubwoko bwawe kukumvira, batakumviye bagiye bateshuka bagasubira inyuma. Ubahe Umwuka Wera, umujyanama waduhaye, ayongera abagira inama, bumvire, bisubireho, binire, barebe aho bateshutse, barebe aho basubiye inyuma. Ubwiza bw'Imana bubagarukeho, imbaraga z'Imana zigaruka kuri bo, bongere bumvire, babane n'Imana. Mana Data, ugire neza ubwoko bwawe. Abacitse intege, basubiye inyuma, bacogoye, abibwiye ibindi, barekuye umusaraba, ubagaruze neza yawe. Kuko muri iyi ngihe ngo ushatse waza nawe imbabazi zigihari, neza wawe ziracyahari. Wicaye ku ntebe y'imbabazi, udutegeye amaboko kugira ngo dusange tutagwa mu gico cy'abanzi. Urakoze, herekeza ijambo ryawe. Hagira abasore bakumvira, hagira inkumi zikumvira, hagira abagore bakumvira, hagira abagabo bakumvira. Urakoze Mana ko witeguye kugira neza abantu bawe. Uyu mwaka turawusengeye, uduhe kuwusoza neza, ubwoko bwawe bugubwe neza, ubongerera imbaraga za Mwuka Wera. Urakoze kubikoze, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana ishimwe.
ni Gatera Jose. Reka mbahe telefone ni 07 8 50 98 94 4 07 8 50 98 94 4 na 07 2 74 34 90 93 1. Imana ibaha umugisha. Philadelphia Imana iratsinda.